마음을 살짝 보입니다. 비바야리 코마가리 니샤라바 트윈샤 도니 시간이마 이라바 바쉐 이게 마쿠 어르자 마음을 살짝 보이 못 우파타 마파토 이유 uyu mwana nasagira nanyina none ragiye nago twitwa Marine tubishaka natwe twavukiye amezi 9 baraza bakadohotera bakadukubita turagira ngo mutubarize ngo uyu muntu bishe bamwishe yarakoze iki ko atarayibye ko na muntu yari yambuye ko nana habe namba bahora badukubita buri munsi ngiye kibazo afite nyarekanwe baze kibazo cy'amatsi Nibibina abayobozi baba badukorera re president wa Republika arabizi cyangwa barimo baradukubita bakatuvunagura ni ntambara ngitari yoroshye hagati y'aba banyerondo ndetse n'abana bo mu muhanda bazwi nk'abamarine mu murenge wa Kimisagara nk'uko byatangajwe na bamwe mu baturage twasanze bashungereye abanyerondo bafashe haryo mwana yitwa nde afashe wa Seberize kandi ngo aratwite ikintu kimbabaje amukubise umugere wo kujisho ndibaza leta ishaka gukubita abantu kugira ngo kibazo gikemure iyo leta ni bwoko ki sibyo aba bana rero tutitaye ngo ni Marine aba bana baranaruhijwe bafite ibibazo byinshi nibafite ababitaho nibafite abagaburira kiretse babonye nk'abantu babafasha bakabaha imiryango bajya kubamo nibwo ikibazo cyakemuka leta rero yari ikwiye gushaka uburyo bwose ifasha aba bana bo mu muhanda kuko ni ikibazo kidasanzwe usanga mu muhanda arakavuyo ugasanga umutekano ni mukeya kubera ko birirwa bariruka n'abanyerondo babafata nabi bakabakubita kandi benshi babajije bakubwira ko batagira ababyeyi batagira uwubitayeho ni ukuvuga ngo iyo bahuye n'abanyerondo usanga babakubita ariko nyine none bana barohoterwa cyane kuko urebye hagiye muca kubona abimara birukana na leta wabafashe bagahondagura bakavunagura mbese nakirengera afite bano rwose nagira ukuntu babafashe bave mu muhanda yewe iyi namba iri hano nabibonye nari magaza hari hejuru aho nkorera ukuntu byagenze aba za Marine zafashe umuntu nyine zimukubita inuze zimukubita amabuye ku mutwe hanyuma abanyerondo baraza kugira ngo bakize ahubwo nabo batangira kujya bakubita za Marine kugira ngo babakize batangira kujya babakubita ni ukuvanga n'ubundi mu buzima busanzwe abanyerondo ntabwo bafite imico myiza kuko natwe n'ubundi dukorera ahangaha baraza basanga uhagaze ahangaha bagahita bagufata bakakwaka amafaranga kugira ngo bakujyana muri gare iyo nta mafaranga ufite bahita bakujyana muri gare aho rero inyiso yabo rwose irakabije rwose abanyerondo nta muntu ujya bavuga neza nta muntu ku ruhande rw'aba bana amarira yari yose ngo nyuma y'uko umwe mu bamarine yakubiswe n'abanyerondo bakamukomeretsa kugeza ubwo polisi yamuhamagariye imbangukiragutabara kugira ngo ajye kwitabwaho n'abaganga aho kugira ngo badufashe ahubwo batujyana kudufunga muri gereza baba bazi ko bagiye kutugorora kandi muri gereza niho habi niho ugenda ahubwo ukaniga imico mibi ujya amaku uburyo bamushanja ku uyu mutwe ufata amafoto yiwe uyu mwana nasagira nanyina none ragiye sibyo mwamuhari bafandi bigenze ikibazo mufite ni iki ikibazo ni uko duhotorwa n'abayobozi ngo ni uko twabuze ababyeyi niba twarabyariye mu muhanda ni ngombwa ngo n'abayobozi bo kudufasha baduhe wo kuba n'ikidutunga batwica ahubwo umubyeyi bamumenaguye umutwara abanyerondo afite umwana udafite se nasagira na nyina baramwishe umwana afite amezi make aracyonka ararerwa nande yishwe na leta ukuntu bigenze ubundi twari twicaye hari haruguru ku iseta sede parari noneho umunyerondo umwe araza bita wakoraga hano mu myanda n'undi ubita ngo wihimbye ngo ni nyirimihino azana inkoni eshatu n'indi ya ndembe imwe asoresha mu nkunda amahoro hano hejuru baje abamukubise ingumi aranatwite abamukubise n'ingumi yo mu nda mu gihe tugiye kumukiza akajya twese tugukubita n'abatwite ba hano bose bakabakubita bakabamujyanye muri ambulance asize umwana w'amezi ane hano uwo bakubise yitwa nde bamwita Belise uwamukubise arahari kandi n'abantu bose baramuzi inosa n'undi bita ngo ni nyirimihini ngo ukora mu nkunda amahoro ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara bwana Kalisa Jean Sauveri yadutangarije ko kino kibazo batari bakimenye ariko bagiye kugikurikirana reka tubikurikirane ntabwo iyo nkuru ntabwo twayimenye
Ikibazo cy'ubwiyongere bw'izi marine bwo mugiye kugikoraho iki? Ni ukwigisha ari bake bumva bakabyemera, ariko ari n'abandi bashatse kwigira abana mu muhanda, ariko ntabwo twabirebera ngo tunabyemere. So no kugumya rero kurwana nabyo umunsi ku wundi. Evariste mu Rwandashyaka ashinzwe uburenganzira bw'abana mu mpuzamiryango iharanira uburenganzira bwa muntu Karadu, avuga ko kino kibazo cyo kuba bano bana bahutazwa kidakwiye, kandi nabo bagiye kukinjiramo kugira ngo aba banyerondo babakubita babiryozwe. Abana akwiye kuba bari mu miryango yabo cyangwa bari mu bigo bibitaho abadafite imiryango. Ubwo rero n'ubundi ni ugukomeza gukora ubuvugizi kugira ngo abana bave mu muhanda, kuko twebwe ntabwo twavuga ngo tubavanemo ngo dufite ikigo cyo kubashyiramo, ariko turongera tuvugane n'inzego zibishinzwe abana, turebe uburyo abo bana bava mu muhanda bakajya aho bakwiye kuba bari. Ikindi cya kabiri, guhohoterwa bwo ni ukuvuga ngo umunyerondo wahohoteye umwana wo mu muhanda we agomba gukurikiranwa. Niba abo bana bamuzi, bashobora gutanga amakuru inzego z'umutekano zigakurikirana. Ubwo natwe tugiye kubikurikirana, wenda nzagushaka menye ngo ninde, menye ngo byabereye hehe, noneho n'uwo munyerondo abantu babe bamushaka aba yashyikirizwa ubugenzacyaha. Icyifuzo cyabo ngo ni uko bakabaye bitabwaho, bakaba bashakirwa ibigo berekezwamo, ngo kuko abenshi ari imfubyi nta miryango bagira, nka kimwe mu byo bitangira nk'umuti wo kuva mu buzima bwo mu muhanda. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Ubu ni ukuvuga ngo ni amagare y'abamugaye yambuka, ntabwo abanyonzi tucambutse umuzigo muri Congo. Ariko tuki wambuka byaradufashaga, kuko twabonaga ayo ducura afatika. Aba batwara abagenzi n'imizigo ku magare bo mu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda, ibi babigarukaho nyuma y'uko ngo bakumire kwambutsa imizigo mu mpaka muto uhuza igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cya Congo, aho bavuga ko ngo byabagezeho ingaruka mu mikorere yabo. Ingaruka zo zirahari cyane. Urabona iyo umuntu yabagabanya akazigo kambuka yarakambutsaga, akabona nk'icyo gihumbi cya se bibiri, abana mu rugo bakarushaho kuba neza. Ubu ni ukuvuga ngo ni amagare y'abamugaye yambuka, ntabwo abanyonzi tucambutse umuzigo muri Congo. Ariko tuki wambuka byaradufashaga, kuko twabonaga ayo ducura afatika. Hano umuntu yarakoraga atwara igare yambukiranya imipaka, ukajyana ibigori ukajya muri Congo, wenda bunaga ni kazigo ukambukiranya ukagaruka. Asaha ku munsi wenda ukoza ku bihumbi bitatu cyangwa bine n'ibyo bitanu. Ngo twebwe imbogamizi twagize, twebwe twabonye umupaka wenda bafunguye gakeya atari cyane bose bose, dusanga twibonye abantu b'umuga aribo bambuka gusa n'utumoto. Ngo twebwe twibaza ati se ikosigare ryaba ryarakoze tumaze tambukiranya umupaka, ni umusoro twabuze tuzatutanga byibuze, ntabwo twambuye tujya muri Congo. Ikibazo dufite ni ikibazo cy'inzara, kuko amafaranga twakoreraga. Ikibazo mfite ntabwo amagare acyambuka, niyo kibazo mfite. Hambuka ababana n'ubumuga gusa n'uko tumuto batambuka, ni igare tambuka nyine abanyonzi muri make nibo batambuka. Ni ukuvuga ati ubwo munyirizi niyo urebye ubona abantu b'umugani uko tumote kuko twemere kwambuka gusa. Kuvuga ngo urambuka igare ry'umuzigo ntabwo ryambuka, kereka iyo ugiye wenda nta kintu wambukije ntiwambuka. Nkanjye nkabaza ngo niriye kusiga ryaba ryarakoze tuma tambutse umuzigo. Abatwara amagare tukabasha kwambuka, kuko niho twatoreraga, niho ubuzima wenda twajyagayo, wenda waba wafatisha amafaranga agatunga umuryango, umuryango rwose ugasanga nyine nta n'ikibazo biteje. Ariko ubu ngubu aho twaparika amagare nta kazi, ni uko uri umuntu atwara umugenzi w'ijana wa desa ugasanga biri mu muhanda ntacyo mwinjije. Harimo akarengane kuko natwe tugiye dutwara imizigo tukayambutsa twajya tubona ibice. Icyifuzo ni uko badukomorera natwe tukajya twambutsa imizigo muri Congo. Uwari we wese iyo ugejeje igare mu mupaka mbese araguhagarika. Bakomeza basaba ko nk'uko byahozeho mbere bakomorerwa imikorere yabo ikongera igasubukurwa bakambutsa imizigo. Icyifuzo ni uko mwatuvuganira tukambutsa imizigo. Ni uko batureka natwe tukajya twambuka,
kubafite resepasi tukambuka natwe tukareba ko twakongera gusubira mu buzima busanzwe nka mbere. Kuri iki cyifuzo twagerageje kuvugisha Ndagije umubuzi w'umusigire w'umurenge wa Gisenyi atubwira ko bafite abashyitsi ariko twaza kongera kuvugana nawe kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru batarongera kutwitaba. Kamanze nakurikirana numve uko bimeze. Baza kuvugana mu kanya. Nimbo haru turukumwe n'abadepite badusuye. Ubundi kumwe nabo rwose. Nta n'ukuri rwose pe ahubwo bawihangaje gato ndi kubona bari kumvugisha. Abatwara imizigo ndetse n'abagenzi ku magare bazwi nk'abanyonzi bakomeza bavuga ko imikorere yabo itabangamira abafite ubumuga batwara amagare asunikwa. Ubwo ubuyobozi bw'umurenge wa Gisenyi wagira icyo utangaza kuri iki cyifuzo tukaba tuzabigara ko makuru yacu ata. Jean-Vic Kamanzi, BTN TV, mu Karere ka Rubavu ho mu Burengerazuba bw'u Rwanda.